Love and Life with D4D and Coach Grant. Every Monday from 10 p.m. until 11 p.m. And Saturday from 8:30 p.m. until 10 p.m. Nibirongo chenda romuna ni bice birindwi si WFM kiganiro Love and Life mugezweho nange D4D ni buri wa mbere kuva saa 4 kugeza saa 5 ndetse no kuwa gatandatu kuva saa 2 n'igice kugeza saa 4 ni kiganiro kigaruka ku rukundo ndetse kigaruka ku buryo umuntu ashobora kubaho bikaba byatuma abaho ubuzima bufite intego cyangwa se abaho ubuzima bufite aho bwerekeza ni kiganiro rero cyaje kugira ngo dufashe urubyiruko kugira intumbero ndetse n'ubuzima buzima kuva bakiri bato kugeza mu gihe cyabo bazaba bakuze ndetse ni ikiganiro kigaruka cyane cyane no kubakundana kugira ngo bagire urukundo ruramba kandi rufite aho ruva aho rugeze naho rugana ni ikiganiro kandi tuganira ku mibereho isanzwe y'abantu ndetse tukagera no mu rushako aho abashakanye tuganira tukagira inama tukaganira ku bintu bitandukanye byabafasha kugira ngo urugo rwabo rurambe cyangwa se kugira ngo ubuzima bwabo bube bumeze neza bijyanye n'urukundo barimo ni kiganiro rero kidutumira abatumirwa batandukanye ni kiganiro tugira topics zitandukanye aho tuvuga ku buzima ndetse no ku rukundo ikiganiro kitwa Love and Life ni kiganiro ntari genyine kandi mumaze kubimenyera mbandi kumwe no mugabo usobanutse Coach Grant umeze neza yeah it's all good man yeah yakabeho kameze gate hanze mvura yaguye so twatangiye nyine kwifubika nakundi dutangiye igihe cya fresh air cyangwa nicyo gutitira bitewe na topic tugiye kuganira aho ngaho turabivuga turaza gusanga ari ibintu bishobora kuba bigiye guteza ibibazo birajyana ya mwamwumvishe rero ni Coach Grant ameze neza ni ikiganiro tuba tumeze neza tuganira ku ngingo zitandukanye zabafasha mbonereho gushimira bagenzi bacu bavuye mu kiganiro ISIBO Ball Boys ni ikiganiro mukuramo amakuru menshi y'imikino ni ikiganiro mugezweho n'abantu b'abataramu abasiri bateri babigize umwuga uwo bita Van Shafi ndetse na Eritier Erma Estro tubashimira ko baba badusigiye audience nini ndetse banadusigiye mood imeze neza Grant wakibutsa abantu mission y'ikiganiro Love and Life yeah turabashuje cyane rero ko badukurikiye ubu ngubu tuba tugiye kujya mu bintu by'ubwenge havuyemo umupira buryo umupira ni entertainment baba badunze nano tukajya kubwira tema yamerese gato ya tujye muri tamo ubundi tubanze tubabwire ibintu by'ubuzima nta mupira utagira ubuzima yeah so mu kiganiro tuba twifuza kuganira n'urubyiruko n'abantu bakuze n'ibintu cyane cyane nyine abatarabashije kubimenya bakuze mu kugira ubumenyi you know bakenera mu gihe bakiri you know bakiri bato n'abakuze ya kugira ngo batangire gufata ibyemezo no kugira amahitamo meza kubijyanye no kwiteza imbere guhitamo neza mu buzima tukabaganiza ku bintu bijyanye na relationship ubukungu urushako n'izindi topics zitandukanye twisangamo muri societe kandi tuzajya tunabazanira abantu bafite ubumenyi na experience bakoze muri izo topics. Ya mwabyumvishe rero ni kiganiro kabisa ushobora kucyumva tuba tumeze neza turi kuvuga kabisa natwe turabaje ariko noneho tuvuga ibintu byadufashije cyangwa se bidufasha ndetse nibyo tureba imbere byadufasha kugira ngo ubuzima bwacu nyuma ya entertainment cyangwa se nyuma y'ibindi byose tugire ikintu dukora gituma tugira ubuzima bwiza ndetse n'imibereho myiza. Rero nkuko maze kubimenyera ntago tubatindira reka tubagezeho topic kiyo munsi tujye kuganiraho ndetse tuvuge na bimwe mu bigize kugira ngo namwe muze kuboneraho umwanya wo kugira ngo tuganire topic y'uyu munsi rero iravuga iti gucana inyuma ni imwe mu ntwaro zikomeye zangiza zikanarimbura iterambere ndetse n'amarangamutima y'ubikoze gucana inyuma ni imwe mu ntwaro zikomeye zangiza zikanarimbura iterambere ndetse n'amarangamutima y'ubikoze ubundi Grant hano tuvuga gucana inyuma hari abantu rero tuvuga gucana inyuma ntibabone ko bitangira hahandi watangiye kugira ibitekerezo byo kuba ushaka izindi experiences zirenze izo wiyemeje cyangwa urimo Ibitafikira ni tafiki nini kugira isaha imwe burya bibaraka nakasa mutima yabigoranye kabisa yabigoranye ariko ni ibintu bihari hari abantu babigize umwuga bakabona ko nyine nta kibazo hari n'abandi nabo nyine babikora bakumva bahuye n'ibibazo kandi ngo nkuko bivuze gucana inyuma ntago bisaba yuko muwa mwagiye nyine mu buriri mukaryama buriya biba bifite ahantu biba byaratangiriye za message usiba kwagwisha telefone kwakunduye ijyana muri dushe you know
cheating iri mu buryo butandukanye twebwe ndee turimo turumuvuga niyo mu buriri muno bashakanye cyangwa gukundana ariko nonono nyine bitangira na cyaje ubumubeshya iriya ntago igeraho utabanje guca mu ruto twose eh niho bitangirira hari hose nyine nono bikarenda bigera hariya so numva ko ari ikintu kitari cyiza ariko nanone wenda nituza kubona umwanya turavuga kubera iki abantu bashana inyuma mwabyumvishe rero neza tubitangiriye ahantu numva gashaka ko tubitangirira kabisa hahandi buri wese ari bubone ahantu aba yabitangire n'ahantu atangirira kugira ibibazo ndizera neza ko iminota turi bikoreshe neza ku buryo musobanukirwa neza ibibazo biva mu gucana inyuma cyangwa se ibibazo biva mu kugira ngo hari ikintu wungutse kandi buryo wahombye kurushaho hari abantu rero Grant iyo urebye cyane cyane urubyiruko ariko noneho bitangiye no gufata gice cy'abashakanye ndetse n'abakundana usanga hari ikintu cyo kuvuga ngo bagarira yose ntuza azera nazahomba nta musore ugira umukobwa umwe ugasanga na mugore hari umugore se ugira umugabo umwe abagore niko babaye abagabo nta mugabo abagabo baremanyirari izo ni mvugo ziri hanze aha ngaha ariko zimeze nkaho zidefanda ibyo tuba dukora cyangwa se zidefanda amafuti cyangwa amakosa aba mu buzima bw'abantu ugasanga mbese umuntu guca inyuma cyangwa se navuga ngo kwiyibagiza responsibility ze kuwo bakundana cyangwa se kuwo bashakanye ko urukundo ni uguhera hahandi yaba ari wiyemeje ngo urakundana n'umuntu muri copinage cyangwa se urakundana n'umuntu muri fiancé cyangwa se urakundana n'umuntu mu kubana aho hose iyo wiyemeje wafashe icyemezo cyo kugira umuntu ushyira mu buzima bwawe ngo byitwe urukundo cyangwa se mukundana aho ngaho uba wiyemeje ko umuntu mujyanye mu nzira imwe rero hari abantu usanga gucana inyuma barabigize nko guhaving a fun ugasanga umusore arigamba ko nyuma yuko afite umukopine arya abana ugasanga mbese ni ibintu aho kugira ngo bibe igisebo bikaba ibintu bimeze nkaho ari proud ari ikintu mbese ari agaciro ari kwiyongera kandi yagatakaje ahubwo ugasanga rero noneho byatatse n'abantu bashakanye cyangwa se bari mu ngo usanga aho usanga akabazo kose kabaye mu rugo yaba akabazo ka mikoro yaba akabazo k'intonganya yaba akabazo ko kutumva ibintu kimwe byose biraza kwishyurwa no kuvuga ngo nifitiye umuntu tuba turi kumwe ugasanga muri enjoyment cyangwa se ugasanga mugiye mutangiye muvuga ngo uri ari kumustressa cyangwa se aranzirika bikarangira mugiye mu bintu bituma wowe nawe mugira ibindi bintu bitandukanye n'ibyo mwiyemeje iki kintu cyo gucana inyuma iyo urebye mu rubyiruko cyangwa se mu bashakanye tugerageje nko kureba impamvu ni izihe mpamvu wenda nk'ebyiri zaba zibitera cyangwa eshatu navuga yuko gucitinga buriya bitangirira nyine aho wahawe nyine izo valere kuvugisha ukuri kutabeshya kugira integrity n'ibindi byose ariko noneho uko umuntu agenda akura ya makosa makeya yo gucitinga akagenda adahanwa yego ngiye kugwa nk'urugero iyo wabaga uri mu rugo ukiba isukari cyangwa ukiba igiceri kugira ngo ujye kureba filime yego hariya hari igihe wenda batagufataga yego cyangwa bagufata akubwira ngo it's okay kumva ko nyine ni ibintu bisanzwe yego so now uyu umaze gukura rero none ukagera muri cya gihe cyo kwigirana amahitamo ikintu icyo ari cyose ubwonko bwakoze yego kugisubiramo biroroshye yego noneho rero ubungubu aho tugeze kubera na era ya social media itubwira nyine ko ibintu byose urabibona ku rutoki rwawe imbere yawe ku maso yaba ari amafilme yaba ari ibitabo yaba ari izo pornography n'iki byose so bituma rero noneho bya bindi byose wagiye ucamo nta handi bifite kuri social media ugasanga no muri sosiyete biremewe ariho handi bavugaga ngo nta muhungu ugira umukobwa umwe nta mukobwa ugira undi abagabo nuko nguko bameze abagore nuko nguko bameze so ugasanga none yabigezemo bimuteye ikibazo so navuga yuko rero mu kibazo bajije hari reasons gucitinga ntago ari ibintu rwose by'ukuri turabyamaganya ariko nanone haba harimo impamvu ziba zabiteye ntago ari ibintu byiza na gutyo yes baravuga ngo ni amahitamo yawe ariko nanone muri ayo mahitamo aba afite ahantu ibintu biba byaturutse so ku muntu uwo ari we wese rero
ishobora kuba ari emotional mu byimviro byawe hakaba harimo psychological sinzi ku psychological naivuga mu mitekerereze ya hakazamo na situation uburimo muri ako kanya so nk'urugero natanga igihe we uburi emotional yari cyo bita ngo ni emotional dissatisfaction no kuvuga ngo ni cyagibo wumva wowe ubwawe mu byimviro byawe utishimye ariho handi hazamo low self esteem iyo rero wabiciyemo none ukagera muri cyagiye wumva wowe mu byishimo byawe nta kintu kigushimishije niyo handi ushobora kuvuga ati jyewe reka njye kwishimisha mu kindi kintu mu gihe wa muntu muri kumwe atagushimishije emotionally yego tuvuge tugiye mu rukundo ikintu ngiye kukubwira Didier kandi uzabirebe yego rwose iyi ni research imaze gukorwa cyane navugira ko nko ku bantu bari muri mariage bavuga ko the majority of men are sexually starved in the marriage abagabo benshi bicishwe inzara byerekeye guhuza ibitsina cyangwa you know imibonano mpuzabitsina n'abadamu babo yego ako kantu kumve kantu kandananiwe ntago ari byo byonyine noneho hari naho bituruka abadamu nabo they are sexually starved and emotionally starved generally emotionally starved muri mariage kubera rimwe na rimwe bamera nk'aho babaye ibikoresho ihindukira kata hano kugira gutya so uko bishatse gusobanura and this is where cheating happens mostly no mu bakundana nuko nguko nkuko natangiye mbivuga harimo emotional harimo psychological hakabamo na situations so ni ukuvuga ngo abagabo bakagombye kuba emotionally available twakagombye kuba emotionally available ku badamu bacu kugira ngo tujye kubona yes ni nayo mpamvu bavuga ngo umugabo agomba gukora ngo agomba kuba yameze neza byibura mu kwezi inshuro 21 urumva so nk'uko bavuga rero ngo anapo ishobora kugutwara ishobora kutakujyana kwa dokiteri buriya n'imibonano mpuzabitsina iyo uyikoze neza no kwa muganga ntuzajyayo yego emotion rumeze neza psychological rumeze neza physically rumeze neza yeah so ni ukuvuga iki rero ahangaha niyo mpamvu yaba ari umukobwa cyangwa ari umuhungu ashobora kwisanga muri ibyo ngibyo mu gihe umwe ari emotionally starved n'undi nawe akaba sexually starved bivuze iki rero umukobwa iyo atari emotionally you know strong ntabwo ya sex ushobora kwibona yego wa muhungu nawe bishobora guhita bituma ajya hehe kureba hanze uko bimeze ubundi niho hantu bizingiye nta handi hantu noneho iyo bimaze kuba imaze ku reka mbyite ngo ubushatse igisubizo uciye kuri kuri reka tubyite backup reka tubifate umuryango w'inyuma tubyite backup tuvuge ngo hano ndabibuze ariko reka mbifashe hano ndaza kongera ngaruke bimeze neza buriya siba bimeze nk'aho uri gushakira igisubizo mu kibazo yeah of course urabyumva nyine nakubwiraga buriya ubwonko bw'umuntu bukoze mu buryo butandukanye ariko akenshi twese tuba tumeze kimwe uvuga ngo aho mbonera ibyishimo akenshi niho nkunda kujya so ni ukuvuga iki rero iyo abonye wa muntu ibyishimo bye bitamushimishije ashobora kuvuga ati hari undi muntu ushobora kubimpa muri aka kanya ariko muri ibyo byose njye nakubwiraga nyine situation wisanzemo ushobora gusanga nyine ufite low self esteem icyo gihe wenda mu kazi nta kintu kigendeka mu kazi ntutera imbere nta mafaranga ufite mu ishuri urimo uratsindwa urabona ubuzima n'ahantu urimo kugera so hakaba hari undi muntu ushobora kukubwira ati ndagukumbuye ndakwikumburiye agakoreza akamesaje keza hahandi urimo kubabara we akaguha masaje yego so icyo gihe rero ntahandi hantu uhita ujya reka mpengamira uhita ujya hariya nini ukagenda bakajya kuguha masaje ariko ntabwo biba bikuyeho cya kibazo n'ubundi kuko buriya ntitwavuga ko bikomezwa cyane no kutabiganira urumva nyine ibyo byose nibyo nyine nakubwiraga tumenye uko abagabo bakora cyangwa abasore bateye
natwe tugasanukirwa uko bashiki bacu bateye ibyo bintu byashoboka. None ariko tujye ndawe rekangiye gukunza kandi kandi uruzi ko buri abashiki bacu bira byose ujya gushaka ari hanze cyangwa abadamu bacu natwe ubwacu babiduha yego ni hona ngiye kujya ko hari igihe ugenda nka gutyo kubera ko mindset yawe wayihaye ko ugiye kubona cyakintu tari kubona aho ngaho niyo mpamvu uzaga gusaba umuntu agiye mu ndangamirwa arayiguze avuye mbese ameze nkaho yanezerewe kandi yo kubera ko ni business yaje nyine yirukuye iraza ari gukora ibintu bitabaho nawe ugenda uvuga uti nturebe umwana kandi n'uwawe ntabwo wamushyize muri iyo position yo kugira ngo abigukorere ya urumva nyine nibyo nagusobanuriraga bashiki bacu nabo cyangwa abadamu bacu baba bagomba kumenya uko umugabo ateye natwe tugasobanukirwa bateye noneho muri icyo gihe ariko tugomba kwibuka yuko by the way aribo bafite urufunguzo rwo kugira ngo ibyo bintu byose bibe yego iyo ugiye mu nzu y'umuntu urabanza ugakomanga iyo ukomanze nabi ntago baguha karibu yego so ni ukuvuga iki rero tuba tugomba kwigishwa uburyo ukomanga reka numva tugiye kujyana ariko nibyo none se abantu bakuru bari kutwumva tuba tugomba kumenya uburyo tugomba gukomanga guhera mu gitondo kugera saa sita kugera nimugoroba buriya hari umuntu there is a sex therapist nkunda gukurikira akunda kuvuga yuko buriya duhabwa sex mu buryo butatu cyangwa bune iya mbere there is making love ya kabiri there is actually having sex ya gatatu there is actually pleasure yego muri izo zose abashiki bacu barazigendana buri munsi aho abadamu bacu barazicara ngo gusavige bitewe n'ukuje so hari kuguhereza sex nk'umugabo bisanzwe nyine okay narabisinyiye nk'uko bigomba kugenda hari noneho no kugushimira ikintu wakoze kubera ko wenda ari kuri aniveriseri wamuguriye aka gifti cyangwa wamuguriye iki gifti cyangwa se bimeze gute urumva hari noneho nayo yenda akora we ubwe abishaka yego kabisa anda kwiyumvamo bien no we aba abishaka arimo kuvuga ati let me feel it aho ngaho rero niho tuzajya dusobanukirwa niho usanga abantu benshi babuze baratakaye kubera ko nyine ntabwo tuba twakoze iki ntabwo tuba twamenye ukuntu emotionally ukuntu tugomba kuba handling yes ubuzima ni ibintu byinshi ducamo ariko nanone nyine bigiye kugera hariya nicyo kintu twagombye kumenya yaba ari kuri boyfriend yaba ari kuri girlfriend naho birakorwa so igihe yabaye emotionally starved azajya gushaka aho undi nawe urimo kumwohereza ama message neza yego none ku bajene bacana inyuma wenda bakundana kubera hari urabona mu Rwanda dufite abakobwa beza ndetse cyane ku buryo hari igihe uba uri nk'ahantu yaba mu bukwe yaba mu birori bisanzwe wareba abantu bahanyura wareba n'uwawe ukavuga uti kumbe nabariya barahari noneho kubera bya bigara abantu babamo cyangwa se kubera ya mibereho y'abantu bagiye bakura bibwira ibintu navuga ngo baba muri negativity ugasanga ugiye umeze nk'ugiye gutestinga cyangwa se kugira indi experience ugira ngo urebe hari abavuga ngo umuntu munini mutoya hari abavuga ngo umwiza uringaniye hari abavuga ngo uteye gutya cyangwa umeze gutya noneho kubera ko wabiganiriye n'abantu ukagenda umeze nk'ugiye kumva ukagenda ntiwanze umuntu wawe ntugize ute ariko ugiye uvutire kajya kumva ukuntu bimeze uwo muntu yumva ukuntu bimeze cyangwa ahubwo agaruka avuga ati agarukanye ikindi kintu kizatuma njya mbona kimwe mu bintu bya mbere bituma abagabo bahebeba no kuba yaciye nk'igihe umugore akabikeka yavuze urahebeba icyo kintu uvuze kibaho cyane especially mu bahungu ariko n'ubu ngubu mu bakobwa byaraje kijyanye na adventure kuvumbura muri uyu mubiri w'umuntu cyangwa se uburyo umuntu ateye nkunda kubivuga yuko bashobora kuza hano ngo hano hari irange rikiri rizima cyangwa hano haranyerera ukajya gukandagira kugira ngo urebe ko hanyerera yego wabona kugwa hasi wowe haha dore hana kwica umuntu cyane rwose hahandi bakubwira ngo speed ni 80 ukavuga ati ngeze mu ndege so ni ko umuntu ateye ubundi ariko noneho umuntu nawe aba agomba kugira ikintu bita discipline so mu bujene bwacu
umuntu wari wese agira icyo kintu cy'adventure buya naba niyo mara gukura amazi kubibona ku muhungu wanje ubu ngubu ni hahanageze ikintu cyane cyo cyose arashaka kumenya arimo arashaka kumenya arashimo arashaka kureba you know kibaza none uyu munsi yumvise imvura bwa mbere niba ni nkuba arabati afatira hejuru kare mu madirishya inkuba yakubita kare arimo aravumbura so now twebwe noneho iyo wa muntu atigize yigishwa ikintu kijyanye na sexual discipline iyo yumvise ahandi hantu arimo kubivuga none afite cya kintu cyo kuvumbura so hari abahungu rero cyangwa abakobwa udashobora gusatisfying akenshi baba muri ya myaka y'ubushyuhe yego 19, 23, 5 yes iyo myaka abagomba gufata umuremure umugufiya umucayinizi umugande ino iki byose bira byose biba biri hariye kubera iki there is nothing under the sun uriya muntu ushobora kumubwira ngo areke yego kubera ko ari muri adventure iyo adventure ntago iri mujyana mu nzira nziza ahubwo irimo iramujyana mu nzira mbi we ntabimenye kubera ko arimo arakoreshwa na ya misemburo akenshi usanga twebwe imisemburo y'abahungu iba ari ibintu by'ingufu muri iriya myaka atangiye kuzana ijwi batangiye kuzana utuntu tw'udu ashaka kwiyemera ngo abantu babone ko ari umuntu adanje asigaye yambara ibituza ngo nimo kuvugira ku basore bagenzi banjye cyangwa se abagabo urumva so kuko twabiciyemo nabaje kibacu nabo nyine yaratangiye gufungura amabere urumva yatangiye kugira ubushyuhe ahantu hari rwose areba udufilime tw'inkundo urumva buri gihe atava muri miruware ni byiza yireba ko you know kagezweho twese ajya kureba ibintu nk'ibyo so kuri iyo myaka rero abenshi bari munsi y'imyaka 30 niyo mpamvu buriya kugira ngo ujye gukorana n'umuntu udafite sexual discipline mu myaka iri hasi aho ngaho rwose mu gihe tugezemo urashya umeze nk'umuntu uragiye inyoni ngwiciye icyo kintu cya adventure kirahari tugomba kukimenya so ku muntu wese utwumva muri kano kanya ni ibintu bibaho ariko se noneho iyo discipline urayifite kuko natwe byatubayeho aho ngaho niho tugaruka noneho tukajya iyi minota iba ari mike nk'uko wabivuze wa mugani wawe niho tugaruka tukajya noneho ku kintu bita ingaruka usanga reka dufate nk'urugero usanga nk'umuntu uragiye nibyo koko hari kuba hari icyo ushaka gukoramo ubushakashatsi cyangwa se hari ukuntu wenda mutameze neza umeze nk'ugiye kuba ubishakamo kuruhuka cyangwa se hari ukuntu mbese uri kumva hari umuntu uri kugutwara neza kuruta uwo ufite ukagenda ariko mu by'ukuri hari igihe ugerayo ukanabona ibiri munsi y'ibyo wabonaga cyangwa se turetse n'ibyo ngibyo nubwo wabibona bikahita byica inzira yawe n'uwo muri kumwe kandi noneho na wa wundi udashobora kumufata ngo umushyire mu nzira yawe ugasanga hagati yawe nawe ubwawe ukareyemo imyigaragambyo izakuzana ikakujyana kuba icyo umuntu akubajije cyose urakeka ko ari bya bidagiye kuvugaho ubwonko bwawe utangiye kujya uri kumwe n'umuntu ariko utekereza wa wundi utangiye kuba uri ku kazi nk'uko wabivuze ugatangira gutekereza ba bantu babiri wawe bitameze neza n'undi bimeze neza kandi buriya iminsi irahinduka uyu munsi ushobora kuba byagenze neza ejo bikagenda nabi no ku wundi ugasanga mbese ingaruka zitangiye kuza ariko ingaruka ya mbere na mbere ni ukubaho utagira gahunda icyo kintu uvuze ni ikintu cyiza ariko nagira ngo nibura ni mu minota tugifite twaza kwibaza impamvu ahangaha tuba twigisha urubyiruko yego kubera icyo abahungu bakunda gucitinga no kubera icyo abakobwa bakunda gucitinga kugira ngo umuntu nibura atangire yibaze yaho yisanga yego then ibyo byose noneho twabizaho nyuma gusa icyo kibazo ni ikibazo cyiza cyane ariko nanone nifuza yuko twavuga impamvu abasore kuko buriya gucitinga k'umusore nabisobanuye biratandukanye no gucitinga k'umukobwa biratandukanye so noneho aho ngaho nizo za mpamvu noneho tugarukamo aho ushobora gusanga umuntu nyine nta gahunda afite amadivorce ari hano hanze urata umwanya mu mafaranga ibyo byose barabizi ariko abenshi ntago bazi niki kiri hariya gituma uhaguruka ukajya kubikora kubera iki nkunda kujya kuri uriya muntu cyangwa nkajya kuri uriya muntu buriya ntekereza ko biterwa cyane cyane biterwa no kuba
hari bya bindi twavuze hari ukuntu ikintu kikubaho cyangwa se ukibona aho kukivuga wo kwiganiriza mu imbere ntugize ugisha inama ntugize kuko iyo ugiye kugwa mu kintu ushobora kuba watekereje imitekerereze yawe yose ikagarukira kukigwamo ariko ushobora kuba waganira na Grant kandi utegere rumufite muri gihe hari ibintu biri kurwaniramo bibiri bimeze gukena gukena gutya Grant akakubwira ati brother ihangane ibintu utabigwamo hari ikintu cyo kwigaragambya muri wowe reka byite gutyo bituruka muri cyakindi nasobanuye cyitwa loss of esteem ibyimviro biri hasi buri ikintu kijyanye na loss of esteem ni ikintu utagomba gukinisha cyane hari abantu benshi bagira ibyimviro biri hasi bitewe n'ahantu aba yaraturutse yego ugasanga mu ishuri ntatsinda ugasanga mu kazi nta promotion aheruka ugasanga muri business nta kintu kirimo kiragenda noneho ya misembura nakubwiraga y'ibyishimo ugasanga nta sport akora ugasanga nta kindi kintu gishobora gutuma imisembura y'ibyishimo izamuka either abijyana mu nzoga hari inzoga basigaye bita ngo ni panty remover umwe inzoga kabisa ugakoramo ipantaro cyangwa ugakoramo dundu ubwo ka kanu kindani zirahari ariko ziranahari ibyo ukwizinywe izo nzoga none zisigaye zifite namoko ntazi iyi rwose inywa ni panaro y'imanuye cyangwa hariyo nabonye ngo none ngo abantu ngo bakagenda bunamye ngo yitwe igisasu ngo wumva hari igisasu kiri kose umva ibyo byose nyine ari ni igisasu byose biba byamanukanye n'amapanaro baba bamanuye urumva nabashiki bacu na kasokore cyo babagakuyemo bagenda hagati na yanone n'ubunani babishyize aho urumva igikurikiraho nyine so no kuvuga iki rero hari abashakira ibyishimo mu nzoga hari abashakira ibyishimo muri sex abashakira ibyishimo mu muziki abashakira ibyishimo mu gushushanya you know mu kubyina mu gusoma ibitabo mu gutembera mu kuganira ku irigara ibintu byinshi cyane ugasanga nyina abantu bafite you know iyo akenshi nta progress mu buzima ubufite aho ngaho rwose akenshi ibyimviro byawe biba biri hasi so adventure naivuze icya kabiri cyangwa icya gatatu navuga hari abasore baba bashaka kwihemba yego nk'ubu D4D ukubise deal ubonye business iguhereza ya danje okay tuvuga ute ha abandi bose barebaga kuri Instagram uravuga ati uyu nguyu bakaba bari available yego bari mvuga ngo for business contact me bari kuri list kaba tureka nanjye mbyivuru gutemo ndebesha so hari abakora deal bakajya kugura imodoka bakajya kugura amazu bakajya gutembera bagafata umuryango ati ngwino mbasohokane hari n'undi noneho ureba akavuga ati hey you know what cha handi ndagerayo tu reka njye kwihemba umubiri ndamuzi ugeze kubikora agashaka abakobwa beza niko akenshi bikunda kugenda iyo ufite low self esteem then ukabona amafaranga akenshi na handi hantu uyajyana uyakoresha nyine kuri wa bantu ziko utagerayo byoroshye aha kubera iki mu buzima bwawe waramenyereye kudatsinda yego so noneho nawe ubushaka gufata icyo bita trophy it's a trophy ni igikombe urana nka Champions League ikipe yose igitwaye barayubaha yego so natwe rero usanga kenshi dushaka kwihemba abakobwa beza yego niyo mpamvu buri gihe muri criteria z'ibazo umuntu imwe ukamubaza ati se jama wo umudamu ushaka kurongora ati cyambere agomba kuba ari mwiza ari mwiza ateye neza uwo nguwo uba mwaya amafaranga atajya kuri Instagram uyu harya abahe abafite liste yabo rimwe kabiri gatatu kana avuga ati nano kuzubaza icya gatanu rero hari abandi bantu babona umukobwa nyine ari mwiza full package akavuga ati uyu nguyu kabisa kananjye nuno afite irari uyu nguyu ngomba kumuha nanjye nge kuri liste y'abantu bamunyuzeho we abafite irari none akagira irari ry'ibintu byiza gusa ntagashaka kwihemba yego ni irari ry'ibintu arashaka kumva mbese nanjye niyo yaba nta kintu agiye kumumaza ari isegonda rimwe ari ukuvuga ati byibura mbe namufashe mbese yes usanga nk'aba bantu yari abafite iPhone igezweho telefone igezweho imyenda igezweho akantu kose gasotse abari kumwe nako kujya ahantu hagezweho yes abantu nk'abo ngabo baba bahari so then ya nyuma ni abantu baba bari addicted barabaye imbata
yego either ashobora ko yarafashwe ku ngufu turabihanganisha you know cyangwa se baramufite umuryango cyangwa se basaza be babimwinjije makiri mutoya akajya areba pornography you know bakamwereza ibintu byose akiri muto none mu bwonko bwe ya misembro kaza mu Rwanda bya bindi byose yarebaga cyangwa yaragize n'ama deception menshi none wabonye akajya yumva uciye urwaho wese yahita urumva addiction ukuntu itangira n'ikintu wa consumers deception ishora kuza ukabihurwa ya ariko none iyo wabigiye mu byo n'ukuvuga ngo ni ikintu usanzwe ukora umunsi ku munsi none bikagira ngo bikaba karande so abantu bari addicted rero kugira ngo uje kubavamo biragoye umuntu rwose kugira ngo ajye kujya mu rugo cyangwa ajye mu relationship atuze bizagorana ya ndusanga n'umuntu nta n'incuti ze n'umugore w'incuti ye aramutereta cyane nta muntu mbese abona adafiteho access ya kubera ko nyine nibyo bintu birimo biramuzamurira ibyimviro nibyo bimushimisha so ni nko kuvuga ngo ni umuntu ushobora guca ku kabari akabana karimo karamuhamagara cyangwa urabyibuka kera mu ishuri y'abagore urimo ufite nk'ibizamini ukajya ahantu ukajya muri library ukandika urimo urabobina mu mutwe ukayagona ukabona igipapuro cy'umwari kirimo kiraguhamagara urabyishatse kuvuga muri ririzi cyandika n'uwo muntu rero yabonye ijipo yari yose ahita avuga ati ikintu cyose kijyanye n'ijipo cyangwa ipantaro gifite apfa kubona umuntu wese w'umukobwa abona amubona muri mu kintu kitariho imyenda yes so ndumva ari icyo ngicyo ku basore mu kanya na turaza kugaruka tuganira no kubakora ya ndizera neza ko abanyarwanda aho mudukurikiye mu mpande zose z'igihugu ndetse n'abadukurikiye kuri app ya ISIBO ndizera neza ko muri kumva ikiganiro turi kuganiraho topic dufite uyu munsi ni gucana inyuma ni imwe mu ntwaro zikomeye zangiza zikanarimbura iterambere ndetse n'amarangamutima y'ubikoze twabanje kuvuga uburyo gucana inyuma bigenda ndetse tugenda tuvugamo n'ingaruka zigiye zitandukanye ziva mu gucana inyuma kugira ngo tube reke neza buryo ki ushobora kuba uziko uri gukora ikintu mbese uri guhaving a fun cyangwa se uri kwinezeza ariko kandi uri kwangiza ejo hazaza hawe ndetse wangiza n'iterambere ryawe kubera ko hari igihe ubikora uziko ari imikino ariko ugasanga ni ibintu bizakwafekta mu gihe utamenya kuko igihe cyo kiragutegereza kuganira ku ingingo ivuga ku byerekeye gucana inyuma aho dufite topic igira iti gucana inyuma cyangwa se guca inyuma wo bukudura cyangwa mwashakanye ni imwe mu ntwaro zikomeye zangiza zikanarimbura iterambere ndetse n'amarangamutima y'ubikoze ni ikiganiro rero twagiye tureba impamvu zitandukanye abantu bacana inyuma cyangwa se tureba uburyo ki abantu bacana inyuma n'ingaruka zabyo zituma abantu rimwe na rimwe batabasha kubitekereza cyangwa se batabasha kubirebaho ariko ari ibintu byangiza ubuzima bwabo bwa buri munsi ni ikiganiro rero twagiye tuganira ku ruhande rumwe abahungu ndetse n'abakobwa tugira ngo aka kanya Grant reka tuvuge noneho kuri bashiki bacu gato mbere yuko tuvuga ikibazo turi kwibazaho tunafungura umurongo wa telefone kuri bashiki bacu bimeze bite aho biratandukanyeho gato ariko harimo ibintu bahuza n'abagabo bivuze yuko icya mbere nabo bagira adventure yego ya myaka nyine you know igishyushye kugira ngo ajye kugumana n'umuhungu umwe biragorana kuko nawe abakeneye nyine buri umuntu zikuta ashobora kumuhaza ako kanya yego buri umukobwa ashobora kuba akeneye nk'abahungu icumi ariko umugabo we ashobora kuba akeneye babiri cyangwa batatu kuko izo mbaraga ntabwo yazibona so icyo cya adventure kiba gihari icya kabiri nabo hari igihe baba bafite low self esteem ariko icya mbere navuga nanone twatangiye tuvugaho ni uko baba bafite ikintu kijyanye na emotional neglect cyangwa se lack of connection ni ukuvuga ngo ntago umuntu bari kumwe azi kumuryoshya ryoshya ngo azamure amarangamutima amubwire ukuntu ari mwiza amubwire ko ufite umuntu bari kumwe arashaka ibikorwa ariko atabisasiye atabikirigise ngo bize buriya niyo bagiye kubikora ari sexy bita oye kandi umugabo yavuze mbabarira ariko tugira vuba iyo ngiyo ni bita oye
urumva ngizo ngizo nyirumva yatangiye gutyo na hantu na ubundi twagenerator yacu nuko yatsi immediate ariko abandi butangira kwishyushya kuva mu gitondo ni mugoroba bikagera saa sita z'ijoro urumva ibintu bimeze neza nawe ubona ko yashyushye nawe ubona ko yes wamushyize muri mood so lack of emotional you know emotional neglect cyangwa se lack of connection naho ngo ayitangirira kindi ni kuba uri utari appreciated cyangwa se umuntu muri kumwe ataguhereza agaciro yego aho ngaho rero mu gihe umuntu ataguha agaciro hari undi muntu wenda ashobora kuba ari umu ex we cyangwa se umundi maturanye cyangwa umukozi cyangwa umuntu amubonye umwifuza ndakoresha iyi strategi yes awuye jina agatanya umubwira ukuntu imisatsi yari myiza agatanya umubwira ukuntu avuga neza ari umunyabwenge so aho ngaho akenshi iyo wa mudamu nawe cyangwa wa mukobwa adafite cya kintu cya discipline akenshi aba yagiye abona winzanga so ikindi nanone nyine ni sex for you know lack of sex fulfillment byari nyine nasobanuraga nyine yo kumva ko nawe ubwawe wishimye apana kawoye cyangwa se kumva ko ugomba kubikora ariko nawe akahagira ahantu avuga ati nange ubwanjye ngiye kujya muri kino gikorwa nyumve kandi ngishaka kubera ko ubushize wenda cyagenze neza mbese akaba kwizeye ubushobozi reka yes. So ikindi nanone ni nyine hari icyo bita emotional validation emotional validation ni ukuvuga ngo ukunda kubibona cyane akenshi by the way abantu bakunda gupostinga amafoto menshi generally baba bakeneye icyo bita emotional validation yego zira comments nta kindi kintu mu bushakashatsi bumaze gukorwa nuko akenshi baba bashaka ama likes n'ama comment so rero ya muntu kene emotional validation akenshi nyine akunda kugaragara mu gupostinga amafoto meza buri munsi buri gihe kugira ngo nyine aba bantu batangira bamuhereze we ibyo atajya abona hehe kumpartner we cyangwa se yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa akenshi niko rukomora ariko akenshi ukunda kubibona ku bakobwa kuko nibo babona ama likes menshi so buriya iyo yazibonye rero bimuzamurira ibyiyumviro yego so ndumva ko twajya muri byinshi ariko ikintu nanone hari icyo bita ngo ni opportunity and temptation hari igihe umukobwa ashobora kubona opportunity yo guhabwa akazi yo kuba promoted yo kugera ahantu ategeze agera kubera ko probably we ntago abona ko yabihigeza so bigasaba ngombwa yuko yitanga ubwo hamara gushyana hageze tangira kwibaza impamvu yabikoze so unakoze iki urumva so ibyo byose nyine hagiyemo n'ubukene hagiyemo no kutamenya nyine ya discipline y'ubuzima ibyo byose nabyo bi playing a role y'uko umuntu ni ya situation twavugaga ubukene buri kujyana muri situation itari nziza bwa baravuga ngo gusuhuzanya k'umukene bashobora kukwitiranya no gusaba yego ariko niko bimeze akenshi yeah so then iyo rero wa mukobwa ashobora kuba nawe ari mu bukene ashobora kujya gusuhuza umugabo akamubwira ati uyu muntu akeneye amafaranga nanjye aricyo mukeneyeho n'urugero nari nanze yego n'umugabo nawe ni uko nguko ariko akenshi usanga ko bashiki bacu mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere you know usanga ko nyine akenshi hari igihe babona opportunity ari uko bakagombye kujya gukora iki gucitinga kuri ba boyfriend babo cyangwa se ku bagabo babo cyangwa bashaka ikintu gihenze babona batabona bakajya gushaka uwo batabana ukibaha ariko bagakora bataha ya mwabyumvise rero aho hari ku ruhande rwa bashiki bacu n'iminota nayo iri kwirukanka mureka dufungure umurongo wa telefone twakira abantu bakeya ariko kimwe mu bibazo turi kwibaza cyangwa se tugiye kuvugaho yaba ku murongo wa telefone ndetse no ku byo twavuze kiragira kiti ibintu dushyira mu bubiko bw'imitekerereze bizana ingaruka mbi cyangwa nziza ku cyerekezo tuba twarihaye ibintu dushyira mu bubiko bw'imitekerereze bizana ingaruka mbi cyangwa nziza ku cyerekezo tuba twarihaye umurongo wa telefone urafunguye ni 07/8/2034/93 nibyo tujye kuganira rero tujye kuganira kuri topic yacu gucana inyuma ni imwe mu ntwaro zikomeye zangiza zikanarimbura iterambere ndetse n'amarangamutima y'ubikoze hanyuma rero ikibazo turi kwibaza ni ibintu dushyira mu bubiko bw'imitekerereze bizana ingaruka mbi cyangwa nziza ku cyerekezo tuba twarihaye umurongo urafunguye rero mwatubwira uko mubitekereza mwe mudukurikiye ndetse tugakomeza no kuganira Grant ya hari akandi kanana nibagiwe yeah. kandi twese bikunda kutubaho
bigize no kubisobanura nyine ndabanga turaza kubigarukaho ikintu kijyanye na revenge cyangwa retaliation yo kuvuga ngo hari gihe ushobora kuba ukunana n'umusore either akagucitinga cyangwa akagura ikintu kitari cyiza yego nawe hari abenshi bagenda bagajya guhinduka bakaba abantu beza hari n'abandi none bagenda bavuga ati ibyo yakoze nanjye rekanje kubikora yego akenshi usanga kubibona ku bahungu iyo abagabo bayicire don cyangwa se mubabonye umukobwa aganira n'undi muhungu bitana nabaye wowe ukabivuga ati okay nibyo yatangiye gukora nangiye kubikora akenshi ariko ibyo bintu bihonda gukorwa mu bantu bakiri batoya muri ya myaka nyine munsi y'imyaka 30 so bivuze iki rero yaba ari ku muhungu cyangwa ari ku mukobwa hari revenge yo gucitingana isigaye hari cyane kubera ko ibyo yakoze nanjye ndabikora iryinyo kurindi ijisho kurindi yeah n'abadamu barabikora cyane cyane kubera ko iki gihe turimo usanga kuryoshya gutwika ahantu abantu bahurira basangira inzoga cyangwa se basangira ibyo kurya ugasanga hari abakobwa benshi bikozeho na urahari ku buryo wa mwanya wo gutekereza ngo icyo nakoreye uyu nguyu cyangwa se icyo yankoreye nta ukibaho nyine uhita ugera muri abo bantu ukahita ubona nyine nta n'ubwo ushaka kuvuga ibibazo byawe ukahita ufatiraho uhagire ubahagaze nabi icyo bita bar perdu ugasanga nyine wowe nawe ugiye kwishyira mwiza kubera ko utari umeze neza mbese ugakora ikintu kimeze nkaho nawe ugikoze kugira ngo cyambere wishyure wa muntu cyangwa se cyakabiri atabona ko ari we wenyine ukabikora rero ugiyendeye mu kigari murongo wa telefone urafunguye ni 0788232493 mwaduhamagara mukatubwira icyo mwumva cyangwa se icyo mwumvishe mu kiganiro cy'uyu munsi ndetse yaba no mu biganiro byatambutse mukatubwira uko muba mubyumva cyangwa se uko muba mumeze turi kuganira rero ku ngingo igira iti gucana inyuma ni imwe mu ntwaro zikomeye zangiza zikanarimbura iterambere ndetse n'amarangamutima y'ubikoze no kuvuga ngo biriya nkuko Grant yabivuze kugenda uziko hari uwo ugiye guhima cyangwa se ari uwo ugiye kuba ubabaza ntabwo ari byo kubera ko kenshi na kenshi usanga ibibazo dukura mu guca inyuma cyangwa se ibibazo ukura mu mavideo cyangwa se amaudio ushyize mu bwonko bwawe usanga kenshi na kenshi mbere yuko agira undi abangamira ari wowe uba abangamira kubera ko uba ukoze ikintu kimeze nko gutegura imyigaragambyo muri wowe n'amarangamutima yawe Grant hari kindi gihari mu bushakashatsi twabwira abantu nabo kugira ngo bagende gake gake nuko buriya mu gucana inyuma bibabaza buri muntu wari we wese cyane cyane uwo babikoreye kuko wa wundi wababikora kugira ngo yishime ariko uwo babikore ni ubabara cyane ariko wangirika bombi barangirika yes hari umuntu buriya ibyiyumviro aba yarabiteye ipasi adashaka nta mwanya afite wo gutekereza ibintu byose biba bimeze biba birambuye ubundi pasantu yicishije ibintu byose abifata kimwe biri kumuramburwa ubwo asigaye bugendera umunsi imwe yes abantu nk'abo ngabo rero bagomba kubatinya ariko icyo navuga ni uko umuntu wese ubikora bimugiraho ingaruka nk'uko tugiye gusoza tubivuga hariho ikintu cyo kwigirira icyizere yego nubwo aba yarabiteye ipasi ariko yageze mu buriri akaryama biragaruka hari icyo bita kugira emotional trauma no kuvuga ngo imyumvire byayo biri mu biba bisimbagurika nka za popcorn bateka imirambo udashyizeho umufuniko za ukuramo n'ijisho cyane ziba ziguruka n'ibitekerezo by'uwo muntu rero nabyo ntabwo biba bituje niba muntu ushobora kubaza ati se gahunda ze uvuze iki agomba kubwira izina rya wa muntu aba yaratakaye waba uryamanye na D4D akanyita Grant ibintu byose biba byaricuritse cyangwa wamubaza ikintu gifite ahantu gihuriye n'ibyo baganiriye agahita kwiyama yes so urumva ibintu nk'ibyo ngibyo nyine biba bigoraye hakabamo ikintu kijyanye na damage ya self esteem nk'uko nabivugaga nyine uriya muntu nyine buri gihe estime ye iyo atabonye cya kintu kimuzamurira ahandi hana bakonje communication hagati y'aba bantu nayirapfa ari n'igihe uba ufite nyine ikintu cya guilty na shame icyo wakora icyo ari cyo cyose ikintu cyose wibye wakoze niyo waba warateye ipasi bya byumviro byawe at the end of the day kiragaruka kiragukubita dushobora kubikora mu bwana kubera ko ushaka kubizimiza ariko iyo umaze kugera muri ya myaka y'ibitekerezo biragaruka so uba ufite n'umujinya mwinshi
akenshi ku muntu wabikorewe afite umujinya nabwe ati you know rukuno ni rukibaha abagabo bose niko bameze abagore bose niko bameze so hakazamo ibintu byinshi cyane bikagira impact ku bana bikagogeraho ku you know nk'abakundana nyine gutandukana ugati kizere muri relationship mu mundo mu rugo no mariage divorce zikaza mbese hazamo ibintu byinshi byinshi twakagombye kuvuga mu masaha menshi ariko tuzagaruka kuri kino kiganiro gusa icyo navuga nuko uwabikoze bimugira ingaruka zitari nziza n'uwo wabikorewe nawe we afite ubushobozi bwo kugira ngo akire kuruta wa wundi wabikoze ya kuko uwabikoze we abafite n'amavideo yabyo afite na audio yabyo kuko nta hantu wabikwepera yabikurimo namba n'uwo wabikoreye we nta image abafite aba yimagina gusa ku buryo ejejo bundi haciyemo igihe komoka kwe biroroshye ariko wowe wowe ubigendana n'igihe uri mu rugo iyo hari igihe hari ikintu kibaye urabona umubiri w'umuntu urahindagurika hari igihe ushobora nko kuba wateraga akabariro na madamu byaba bitagenze neza ugatangira kwibaza ko ari bya bindi mbese ugatangira kubona ibintu byawe byose bigenda byangirika rero ubanza telefone izagize ikibazo ndabona nta muntu uri kuduhamagara uyu munsi ariko nizera neza ko ikiganiro bacyumvishe kandi n'ubutaha batubwira uko babyumvishe cyangwa se batubwira nimba bagerageje amagara bikanga ariko mbere yuko tujya mu mwanya w'inama ko dusigaranye iminota ibiri yonyine mbere yuko twinjira mu nama hari did you know uyu munsi aho tuvuga ko ibitubamo nibyo bidusenya kuruta ibyo tubona ibitubamo nibyo bidusenya kuruta ibyo tubona Grant nihe nama ukurikije ikiganiro kiza tumaze kugirana nihe nama waha yaba aba jeune bari mu rukundo yaba bari mu rushako kubera ko icyo kibazo none cyo kirareba abantu bose abo kitareba cyane n'abana ariko nabo kibareba mu ngaruka ariko kibareba mu babikoze abo bantu babagira ihe nama ndetse n'iki bakora kubyerekeye kugira ngo badacane inyuma aha ni ikintu kigoye cyane kubitewe na societe turimo Didier ariko ntago ari ibintu nanjye nakwinkaraginga cyangwa se nakabwiye umuntu wese ko yakombye kubikora icyambere ni ukubanza tukagira ubumenyi kubijyanye n'imiterere ya muntu yaba ari umugabo yaba ari umugore tukamenya uburyo duteye aho ngaho nibura ububanje kumenya uwuriwe icya kabiri ni ukumenya nyine ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina yego kubera iki bikunda kuba kugira amakuru kuri icyo kintu kuko iyo ufite amakuru umenya no kubyirinda hari abantu benshi barimo kubikora muri kano kanya atazi ko ari muri adventure yego araho ngaho aziko mbese ari ala mode n'umusirimu kandi atazi ko ari icyo gihe agezemo cyo gukora nyine aventure so n'umwana buriya iyo akuze hari ibintu acamo ku mezi abiri atatu ane atanu atandatu n'abantu rero niko tumeze hari igihe ugera muri adventure hari igihe uba ufite low self esteem utazi aho birimo birava hari igihe uba watsindiye deal ukavuga ati ngewe ngiye kwihemba ibi n'ibi kubera ko wenda mu buzima bwawe nta kintu gihambaye wigeze utsindira nta kintu kigaragara ahandi bagushima bavuga ati uri umuntu w'umugabo cyangwa uri umuntu w'umukobwa cyangwa w'umudamu mwiza waratsinze you know mbese usanga mu buzima bwe nta kintu yatsindiye so rero iyo atsindiye iki nk'icyo kintu amafaranga ni power iyo yagize rero ahita avuga ati ngewe ndashaka umusore mwiza cyangwa ndashaka gukora umukobwa mwiza so ibyo byose rero ni ukugira amakuru and then ikindi tukagira nyine ikintu kijyanye na discipline buriya discipline mu buzima ni key niba ntawe ufite rwose muri kano kanya nagusaba yuko ugomba kugenda ukongera ukajya gushaka ubufasha iyo discipline ikongera ikagaruka kandi birashoboka gusa icyo nabwira abantu nuko nyine niba birimo birakubaho ntago uri wenyine ukeneye ubufasha buri professionnel arakoze coach Grant ngiye gatoya nakongeraho bitewe nuko ubuzima bwacu bwose hari ibintu tubamo twaribeshye ariko kubera ko twakuze tutibwiza ukuri cyangwa se tutazi kwibwiza ukuri ugasanga ugumye mu kwibeshya kandi nyamara ushobora gufata icyemezo mu isegonda rimwe ubuzima bwawe bugahinduka rero icyo nababwira cyo nuko ibi bintu byose tuganiraho no kugira ngo tubarinde icyo ni cyambere cyangwa se tubatahurire ibimwe mu bintu wenda mubaho mutazi byari byo ariko ukabona wenda urabibaho byaragucanze ariko ushobora kubivamo rero icyo ngiye nakongeraho nuko mu buzima bwose tubaho aho buva bukagera ni byiza ko twiyinjizamo cyangwa se tubaho ibintu bituma mindset zacu cyangwa se imitekerereze yacu itandura no kuvuga ngo mu buzima bwacu tujye duharanira gushyiramo ama image meza ndetse n'ama audio meza ibyo twumva tumenye ngo turumva iki tumenye ngo turasoma iki
tumenye ngo turashaka iki icyakabiri icyanyuma tumenye ngo ibyo dukora ibyo twishyiramo byose bizatugeza kuki ibyo ngibyo bizadufasha kugira ngo wirinde gushyiramo ama image mabi mu buzima bwawe kubera ko ibyo ngibyo hamwe n'igihe bigenda bigukubita ibyo washyize mu byiza biragusova ibyo washyizemo nabi bikagukubita rero ubuzima reka twige kubaho tubwinizamo ibyiza gusa ndetse cyangwa se ibiturinda hanyuma rero icyerekeye gucana inyuma nagira ngo mbabwire nkuko Grant yabibabwiye gucana inyuma ni kimwe mu bintu bisenya wowe ubikora kubera ko ni ibintu gira mu experience cyangwa se ukageramo ibintu bituma mu mutwe wawe habamo akajagari hanyuma akakajya kagukubita wa buri mu rugo cyangwa se mu rukundo twige rero kubaho tunyuzwe nabo turi kumwe kandi kindi twige kurinda ibyo twagezeho kugira ngo tutinjizamo umwanda cyangwa se tukinjizamo ibitari ngombwa ikiganiro cya Love and Life reka mbashimire Coach Grant ongera wibutse abanyarwanda social media zawe mwasanga kuri X DJ Grant no kuri Instagram Grant Norbert okay nanjye kuri Instagram didimuke akaronko hasi d4d izindi mbuga nyambaga kuri Facebook didimuke hanyuma izindi zose ni didimuke hanyuma isibo mwayibona kuri platform zose mukabona ibiganiro to twagize ndetse n'ama foto yacu abariho reka rero nshimire abo twabanye mu kiganiro Love and Life cy'uyu munsi babwira ko ikiganiro ni kwa gatandatu saa 2 n'igice kugeza saa 4 aho twotofite abatumirwa nshimira equipe technique yadufashije Chopa hanyuma na Dani badufashije ndetse na Evelyn badufashije kugira ngo iki kiganiro kibagereho gatanu kuri gatanu mbabwira ngo umugoroba mwiza ciao ciao tubonane kuwa gatandatu utaha.